kereka mbahe ikaze nanone kuri iyi session ya 10 twaba tugiye kurebera hamwe ikintu twita HTML responsive web design. So kuri session zabanje haba kuri session ya gatanu kuva kuri gatanu kugera kuri icyenda, aho nko ku icyenda twabonye icyo twita layout, kuri gatandatu, kuri karindwi, ku munani tubona layout na classes. Rero reka dukomereze kuri twise responsive web design. Nyuma responsive web design turaza kwiga icyo twita inline frames cyangwa se iframe. Twihuse rero reka tubanze turebe se ibi ni ibiki. So kuri HTML responsive, banza umenye ati responsive ni iki. Responsive ni cya gihe uzabona a web page uko igaragara kuri screen nini, kuri laptop cyangwa se kuri PC, yagera kuri tablet naho ukabona bagiyeho igaragara neza, ndetse no kuri telefone cyangwa se kuri mobile phone naho ikagira gute ikagaragara neza. Icyo gihe tuvuga ko ari web iri responsive. Ari nabyo biri ahangaha ko ituma cyangwa se ikora web page igaragara neza kuri device zose. So responsive web design is about using what we call CSS or and HTML to resize, hide and shrink, enlarge or remove the content to make it good on any screen. Hano iyo ubivanyemo cyangwa se ibintu birebire by'ibihindura, icyo gihe tuvuga ko turi gukora responsive. Hano hari urugero, hano ngira ngo murabona ukuntu iyi foto igaragara. Hano murabona iyi ijya kumera nk'aho ari screen y'iki ya computer, iyi tuvuge ni tablet, sibyo? Noneho hano hari phone. Iyi phone urabona hano ukuntu igaragara, hano urabona ukuntu igaragara, ndetse nta kigiye habaye iki responsiveness. Then turanabwiye ko turi burebe ikindi twita HTML iframe cyangwa se inline frames. Inline frames ikoreshwa mu kugaragaza web page mu yindi web page. This key point, iyi hano key point, iyi ngiyi niyo tuzavuga ko ari iki iframe. So define inline frames also as the inframe iframe. So now syntax ngira ngo murayibona hano ngiyi, turaza kuyikoresha turebe se bikora bite. Then ikindi turi buze kureba ni ikintu twita kuti ushobora kuvana frame, turebe syntax ndetse n'ibindi. Ahangaha tugiye gushyiramo styles, iframe page ikoresha iki height na kina width, ngire ngo syntax ngiye hano. Ahangaha turaza kubireba. Ikindi turi bure turi buze kureba what we call inline remove a borders syntax, nayo ni ngiye hano. Ngaka ni ya yindi isanzwe ya source cyangwa ki, then ugashyiraho style twarayibonye ya CSS, kuko twari twabibonye hejuru y'uko ugiye kugira ikintu design ukora iki ukoresha CSS, turaza gushyiramo CSS hano. Ikindi rero ukuntu kugira gute ni ukuba wahindura ukora change resizing sizes style color and whatever. Ibyo byose bijya hehe? Bishobora kujya muri inline CSS. Ngira ngo nkangaraho na CSS border. CSS ni attribute, I mean style ni attribute, border ni property, iyi ngiyi ni value, ni iyi ni value, even this is value. Yewe murabibona ahantu hatandukanira na za zindi twabonye bwa mbere muri ya mataga yandi. So ikindi turi buze kureba, turaza kureba gukoresha iframe as in the target for link. Se ni nkanda kuri link nakoresha iframe birajya hehe, sibyo? Rero syntax ni hano. Iyi ngiyi na twayibonye CSRC ni iki? Ni nka frame value. Noneho hano turaza gucreatinga name of target, sibyo? Value ya target ngiyi, name ngiyi hano. Nituza none hano turashaka ko biza kugaragara mu iframe, turajya inyuma ya frame tuze dushyiremo iki link ngiyi. Target biri muri iki? Muri iframe. Ngira ngo murabona ko iyi ngiyi ari nayo yiranga, sibyo? Mbere target twari twabonye muri new tab, muri itself cyangwa se muri blank, sibyo? Noneho hano noneho birajya bijya hehe? Muri iframe. So rero reka nze turebere hamwe ese ibi urugero rumeze gute, sibyo?
So, rero urugero hano reka twifashishe iyi file iri ahangaha. Ni file iri ahangaha nitujya gukora duhereye kuri responsive. Kire ngo hano nitujya kuyifungura tuyisavinge, nitujya kuyifungura hano niye nakitwa responsiveness, sibyo? Actually, iyi style reka tuyivaneho, harimo ereri. Okay, nitugaruka hano tukarefreshinga hano, urabona hano ukuntu igaragara. Yewe murayibona hano kuri computer yanjye. Nindamuka nje nkajya kureba kuri telefone naho urabona ukuntu igaragara. Nabwo nubwo igaragara neza, ariko ndamutse nje nkasa n'uhindura device like this, urabona ko tubaye duto cyane actually. Yewe ngo hano murayibona nubwo kubw'amatelefone, urabona ko bigenda bihinduka. So, noneho reka twaapplyinge hano icyo twitse iki? CSS. CSS, rero mubanze murebe hano twakoze iki? Ama classes. Iyo twibuka gushyira style kuri classes, tuza hano muri heading, then tugatangira duti style, noneho muri ya style hano niho dushyira iki? Niho dushyira CSS yacu. Ubwo ni kuri class yacu yitwaga city. Yego, yize hano city. Ino hano tuba tugiye gushyira iki? Ya CSS. Reka duhere kuri float. Wenda float tuvuge ati bizajya bifloatinga bijya kuri left. Okay? Left. Ikindi tuvuge duti margin. Wenda marge reka tugire 5 pixels. Okay? Hano usevinze ukagaruka hano ukarefreshinga. Reka tubanze duhere ku mashini. Urabona hano ukuntu gahise kamera kaje hano. Kugira ngo muri kubibona hano. Yego. Nituramuka dushyizeho izindi. Dushyizeho 50, reka dushyireho 5. 5 pixels too big 50. Once you save and refresh, urabona ko bibaye tungahe dutatu. Biri float from left. Dushyireho iki? Iyindi ni padding. Padding ni ya distance yo kuva kuri ku nyuguti ugera kuri marije. Sibyo? Wenda ho reka dushyireho like 50 pixels and even width. For width, let's use like 300 pixels and even height, of course. Height, let's use like this one also, pixels. Now, hano, nuramuka uje hano ugasavinga, then ugakora refresh. Then urabona hano ko bise bigaruka gutya. Uramutse uje ukaza hano muri device, urabona yuko bigize gute? Is changed automatically. You see? Urabona ko bihindutse. Urabona ko hano kagenda gahinduka kajya munsi. Mu gihe kuri hano byagize gute? Byari biri hirya. Kanongere hano. Sources ngizi hano. Okay. Ngo hano murabibona kuri ku mashini kuri telefone. Nitugaruka hano tugashyiraho izindi CSS. Actually, let's use like borders. Ya twari tumaze kubona border. Kuri border wenda reka dushyireho 1 pixel and even which is solid. Iri solide ifite wenda like let's use red color for making a pickable. Hano nuramuka uza ugasavinga ukagaruka hano ukarefreshinga, boda hano uri kuzibona ukuntu zije. Hari urazibonye? Kire ngo urabona hano ko ze resize to make too beautiful. Igaragara neza cyane. Hano ningamuka nje hano nkafata like iPod, even na za iPad, even na iPhones. Urabona ko bigize gute? Bigaragara neza. Mashini nguku then wagaruka kuri device ukabona yuko bigize gute bihita bihinduka automatically.
Then noneho ikindi twari twabonye ikintu twari twise iframe. Sibyo? Iframe ni kwa kuntu ufata page ukaba wayigira gute wayishyira mu yindi page runaka. Tubona icyo twita target. Sibyo? Enda urugero hano reka twifashishe wenda nk'iyi page yacu iri aha. Sibyo? Enda reka twifashishe ibi ngibi. Noneho hano tuze hano hasi, let's suppose here pikano ari dushyira iki iframe iri hano muri iframe yacu. Wenda noneho tuze gutargeting iki ikintu dushaka. Wenda reka dufate link zimwe muri izi ngizi, sibyo? Wenda reka dufate nk'iyi twise external.html, sibyo? Iyi niyo ibaye iki target yacu. Frame border twashyizemo iki zero. Hano nituza tugasavinga tukagaruka hano tukarefreshinga aha irengo urabona hano hantu aka kantu kaje hano yemwe murakabona ngaka hano ku ruhande. Iyi niyo tuzita ko ari iki ko ari iframe iyi ngiyi iri hano. Actually reka hano tuse ntibagabanya iyi css iri aha width. Actually reka tuyigire wenda ijana kugira ngo hariya bibe hano bigabanuke. Aka ngaka ngireho hano muri kukabona ngaka, sibyo? Aka ngaka karaha aka niko tuzita ko ari i frame. Hano css tuyikureho ke nta kibazo rwose katuye tuyikuyeho tuyikureho two kubivanga. Ok hano dusavinze tukagaruka hano urabona yuko kaje hano munsi ngaka hano, sibyo? Noneho reka tugaheki za style twari twavuze ziki haba height borders, sibyo? Enda reka duhere hano tuvuga duti width suppose let's use like 200 and even height. Yeah, height also let's use also another 200. But here we wrote like this to 200. Yeah, like this. Once you save it and refresh it here, urabona ko hano isi igirite ihise ihinduka. Nongere kize hano hose. Ok ubwo ni iki? Ni kuri width. Width reka tuyigire 600. Save it and come here to refresh. Urabona ko igize gute ihise yiyongera. Noneho iyi ngiyi niyo twari twise iki iframe. Mwibuke iframe twari twabonye iyi ngiyi tubonye ni ukwa gusetinga height no gusetinga iki iframe. Noneho reka turebe iyo ushaka kuvanaho border, sibyo? Iyo ushaka kuvanaho border wahangaha hano urabona ko nta border ziriho. Uza hano ahangaha height iframe kaza nk'aha tuze hano style ino muri ya style yawe style nujya hano muri style noneho uravuga ati wenda border usetinge border ushaka. Niba ari no one urandikamo no one urangiza usavinge. Nugaruka hano ukarefreshinga still nta border zari ziriho urabona ko nta zari ziriho. Noneho reka turebe ushaka kuzishyiraho ziriya border zose, sibyo? Ushaka gusetingaho border uraza hano ahangaha urangiza hano muri ya style yawe wandikemo style. Noneho hano hasimbuza iki border ushaka. Let's use like 5 pixels, sibyo? Muri za 5 pixels noneho ituvuga ati wenda reka mvuge ko ziraba ziri dotted ziri tutudomo dotted kandi iki wenda nziho ibara wenda reka nzigire like cyan. Okay, like cyan ni savinga hano ngiyi hano cyan
in saving angaruka hano ha refreshinga none gize iki gize body nyuma sibyo kandi bimurongo uraza hano hano ushyize dotted urahita ushyiraho iki urahita ushyiraho solid this mubika ugaruka hano ka refreshinga it will be solid kazamure kazimo hano hejuru hano hagati okay you will copy this uraza hano muri ya frame yawe hano ingi ko yakabaye then we wagira ute wayikopiye cyangwa se uyikatinge then we waza wayishyira hehe reka tushyire hano we wayishyira hano nubika hano garuka hano ukarefreshinga urabona ahantu hisi ijya sibyo niyo tuzita ko ari iframe boda naki na wif then ikindi noneho twari twavuze turi burebeho ni ikintu twari twise target link sibyo kuri target link yo rero sasa tubikora gute bikorwa gute urazamo hano urabona ko hariya twari twakoze iki ngiyi hano hariya ushatse waza ukabishyira nahangaha nta kibazo nawe wabihashyira sibyo noneho ugahera kuri iki niba ari ushaka kubishyira muri paragraph noneho ukibuka ko ugomba kubishyira muri link sibyo ya link uraza kuyifata sibyo uyigira ute uyikure wenda for example reka dufate like internal.css iyo niyo link irabiriho sibyo noneho nuramara kuyifata uvuge duti dushyireho target hehe ibi turaza kubikuramo ibi turahita tubikuraho ntabwo biraba bigikenewe sibyo hehe ntabwo biraba byaba bigikenewe neza hano bari ya target link irabifatanya n'iyi hano ikintu uri bushyiremo ni iki kindi uri bwongeremo ikintu twita name aza kongeramo name hano aza gushyiramo iki niba ari name name wenda uyite reka tuyite wenda iframe sibyo tuyite iframe slash index ya h noneho nituza hano muri ya paragraph turarebera iyi ngiyi iri hano niho tuza gushyira aha ngaha sibyo wenda kuri ya target target turaza noneho guhita dufata iki ya iframe iframe index h sibyo iyi dufata aha ni nayo iva aha ngaha iyi iyi kiba ari kimwe n'iyi yego noneho mu hano muri ya link yacu turaza gushyiramo amagambo dushaka wenda niba turi buyite intano css like this nidusavinga tukagaruka hano tukarefreshinga gutya nyine ngo hano munsi wabonye ko harimo iki si ubonye ahantu hisi ijya ninza nkakanda hano birahita bijyamo kanongera urebe ubona hano dufitemo iki egitano ningera hano nkakanda kuri itano niyo ihita igaragaramo hano urabibonye nawe ninshaka nze kopi iyi ngiyi iri hano this one iyi nshaka ko zijyamo ari nyinshi hanyuma pestinge hano noneho hano nze gushyiramo iki like wenda reka kiremo imwe mu mwanya ya marinki reka kiremo css css inline dot html sibyo munsi yaho naho ikindi nakongeraho wenda reka nshyiremo na igisitano css ibi nza nkabisevinga nkagaruka hano nkaza nka refreshinga gutya ninzajya nkanda hano niyo nkanze mu kiki hano hejuru n'inkanda waha iki kize n'inkanda waha ngaha iki kize yewe murabibona hano iyi niyo tuzita inline frame sibyo cyangwa se na target so rero niyo session y'uyu munsi session ya 10 zere ko ibufashe cyane tubonye ibintu bitatu cyo twita responsiveness hehe hano kubigaruraho ushatse wabigaruraho nta kibazo
style like this, and even here you can remove it, make better. See, refresh. Ingurona hano bihita bihinduka bitewe n'iki ya CSS yari irimo hano babivanga vanze. So nuko nguko rero tugiye kujya twa applying responsiveness, twa applying na iframe. So rero reka duturi dusubikira ngaho uyu munsi, utatuzagaruka tureba HTML JavaScript dusoza HTML igice cya mbere, noneho twerekeza kuri HTML forms. Ciao, na tutorial 11 tureba ko ibyo ngibyo mugira amahoro.